ubwo wajye ujya kubukorera hanze. So utu wa bicucu kwako twakoretse ko ufite nda. Ahubwo muri bicucu bitagutege. Bashaka kugufasha. Urarira ngo bitange. Urarira ngo bitange iki? Hey guys, nkuko mubibona turi kuri Tracy Show. Guys, you know the vibe. Nkuko ganye yagiye ntaho hari ntagaraza, man, naje mukombe bya danger. So ushize koze ikiganiro man, arambira ngo ningaruka ngo azankora plank. So namutanze guys, guess what? Big up kuri Access Pharmacy baduhaye text tuve kugura test ready tujye kumubeshyera ngo aratwite. Ndi kumwe na Nare. Guys, murabizi ibyo Tracy yankoreye. Tracy yarambabaje, Tracy yatumye ndira, ndashaka kumwishyura. Tracy bamuteye inda. Mani, uyu mwuga ashaka kwihorera, none ndari kuyimuha. Tracy aratwite. Yesu. Tracy aratwite afite inda. Ushaka kumwishyura ibintu yankora, nawe agomba kurira. Amarira yanjye nari kumva kumwishyura. Guys, uyu mwana ari kwihorera, si bo murebe. Uyu mwana ari kwihorera, arinda gupfa. None azi no kugafunga, ugiye sinzi uko babifungura. Ibyo ni bike. Eva niwe wadushotse ngo tubaze ibi ni bike. Ibyo nabigenza gute? Oya, ntabwo nakaba ari kudusoma. Ibyo mubihishe. Ok, reka tugumane ariko ntabwo tuki. Guys, nta kintu kirimo. Ni twebwe tugafunguye tugakuye kuri Access Pharmacy bakorera Kabeza kuri Escalier. Naho hari ikindi kintu washaka bakigufashamo bakora neza bafite imiti myiza. Guys, muzaze kubareba. Ibindi byose ntabwo tuzi ukuntu babikoresha. Guys, tugiye no kubibika. Tugiye kugumana kano ntabwo. Guys, tugiye kukamuhisha. Kugira ngo ataza kukabona ko nta kintu kirimo. So ndamutegereje ari kuza, namubwiye ko nje kumureba hano kazi. So ndanamukumbuye. Reka tumutegereje. Aratwica. Agiye gushya. Arahiye. Tracy yari yagize iki? Queen of Prank. Do. Turaje tumureke ibyo ari byo. Tracy yari igenje. Turaje abone. Sha Naomi ntabwo ndimo yo. Oya. Sha ahubwo dusanzwe uhagaze. Eva ntabwo ndimo bya. Nasanga mwicaye rero arahita twicaye. Oya reka tube nkaho turi bizi. Usuri mo bize mu bice Eva. Tracy shaye ifata mbeshye ngo ndibye amafaranga. Misiyo yakuzanye i Kigali urayirangije? Ahubwo se misiyo nturayirangiza? Dore yaravuze ngo Ivan z'ibisatsi. Guy, uyu mujama nawe dufite. Uyu Ivan y'ibisatsi. Guys, uyu muntu simu mwiteho ashaka kwihorera. Guys, hano hari abantu bashaka kwihorera. Ewan, umwana wanjye afite ibibazo. Iki gitekerezo ntabwo ari icyo wakizanye. Ndasanze bagiye kubikora. Tracy ntaho uhari. Tracy aratwite. Tracy aratwite. Araje. Reka noneho araje se. Eva wamumpamagariye please. N'ubundi njye ngiye kugenda. Naze. Guys, Eva nze nta mind itagira. Reka nze nkwiyemereho nanjye nsange inama mfite. Mbega koto. Ubukene buri muri Bahafurika ni hata. Vuga ngo ubukene mfite. Ureke kubeshya. Ubukene uri mu batekinisi. Oya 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 ni wowe ntabandi. Tracy kari gutinda. Tracy. Ubu rero ndakwinginze utakumva. Mukazane tugahisha. Ntabwo turi butuma karebaho. Ntabwo ari kwitaba. Ariko ngiye mu kanya arambwiye ko ari hafi. Because. Ane ane Tracy, Tracy. Ese shoo. Kuri gushaka kwihorera nk'aho ari byo. Ibyo wakubeshyeye. Ako kantu gafite kabike ako kantu kabike. Kuri kuraryana. Tracy ndamurwaye. Araje. Arisha abantu bicuma. Bobo! Hey, Shari. So want to work.
Cereca mwinjiye mu nyine muje kundeba ariko nabi nta wundi ariko nawe cyo giye uburimo yeza gutya iba ha yeza nga kababyeyi bagushisha no mana ha so what's this akazi nje what's this niki se zante niki se what's this kine shitwe ake kujijisha ubu Ayo. Simbona sari byabatwite. Ndise bigera mu nzu yawe gute? Muri room yawe gute? Wayibonye gute se? Nabisanze yego. Nufite yange. Watashu dafunze. Ndoke nafunze. Nafunze. Chare. Kantresi mugambe wa. Nufite yange ndango bigende gute ubundi. Bagiye gukora misuko bitugora do karafunguye. Karakoresheje. Eh. Kwa gasanzi wawe nyine. Nufite yange. Yego. Ufite yange ibintu by'abantu batwite? Aho ngiye ikintu cyanunguye. Ngiye mpima abantu batwite nda. Ko wajya guva hano ku kazi ufunze ofisi yawe kutasize uyifunze. Cyagenze utuye munsi. Tracy, ni iki giri gutera pressure ya kwibagesha no gufunga? Nta kizi zirimo, harafunguye. Mpando zifite. Warebye mose? Harafunguye. Tracy, nta kintu kirimo harafunguye. Utuze utubwire ikibazo ufite. Ibyo twakuye muri ofisi yawe. Nimo vura ku jengo wa ndi muntu mufatanyije ofisi. Kandi muri sugiye gukoreramo cyangwa utari wowe. Ni muntu twite. Nagari muntu twite fusi utugora. Ino mbo nta yuze twese. Nta yuze. Nino ndayizi ndi kuyibona. None. Eh. Yageze muri ofisi yawe gute? Mu ofisi yanjye. Hari undi turi kuvuga ngaho usibye wowe. Ase Tracy waretse gutugora. Nawe pe. Ndashaka kwibutsa ko hano twese turi kuvuga wowe. Ndi wowe. Uraduhangayikishije Tracy. Nu, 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 n
Nonse undi yavuye hehe bureka ko ntazi ni naho ofisi yawe hari undi muntu mu sharinga kiyo mwinjiye tugomba mwinjiye bamaze mukayishira mu gihe cyane kwinjira mu nako twizone ku sharinga sharire niyo nakinjira mu se nakujamo ibintu nkebe Dori ndawe uri kugenda ikura gakeka. Ahiga mana. Kugeza usigaye rya ukaraga mana. Umushiha. Kimenye cyane turakibonye. Ha. Kugeza ukaraga umushiha. Ha. Tresi ratumba ukuri ko twiteye kumva n'ukuri. Tresi. Tresi. Turi abantu bawe ba hafi tubwiza ukuri. Tresi. Niki cyaguteye kwiyandagira Tresi? Listen. Nde. Koko. Ndeke. Uranze abasore barakujagaraje gutyo Tresi. Narinda. Aho gusa kanu ndikibaza. Ubure mukanwa kawe ndakwiyamye. Bantu ba akantu nje ndikubaza. Tresi. Afite no seko adashaka kutubwira. Afite isheni y'ubusore bwirwa tuza hano kumureba. Yewe ndare. Aho gakantu nje nibaza. Genze na bahungu. Aho gusubira ari haramuhungu wari wambona na wowe na kema mu mazi kwezi mugendana mu. Babiri. Batatu kema mu mazi cyumweru. Batatu mugendana mu. Kema mu kema ba Afrika. Mana ndetse kandi. Wowe nawe ntumaranye ibyo. Ugatakazi ngo nguragiye. Nagwe bimwe ujya kumureba. Ugomugisha. Uceceke barata mu bwira. Dore ngo karibiza ye. Bari kuwakitonda. Ha. Tresi umva ngo bwira. Nakubwiza ukuri Tresi. Nago tuba no kukujajinga. Ekuka tubwiza ukuri. Gabanye mu cyo wiye kararize. Nese buri jishwe. Karanze kigiza karaya karatunani. Tresi. Kuki wiyandaritse ukigira. Nese buri fite koko mani korize. Nese kuri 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 Mani mundeke ndakubinginze ni mundeke ndabasabye mani ni mundeke uzandaho njye kugira abahavu cyo kintu cyabiguteye yego mani nago rumwite njye nako mani nawe akuzi ko Tresi ajye iteretera n'abasore ega reka nkubwe nange nibyo mwacatse kagabanye yo mikino aho ngaho kesi maze iminsi kagiye kuturusha ni bamwe mu banyeshuri babo ngo bigeze ku reporting ariko ntabwo twigeze tubigira impamvu ibyo bintu byarabaye birahari sibyo hari bamwe mu banyeshuri bagiye kujya epa njye ne tumuhungu uyu munyeshuri yes biye ko se ni impamvu ya kujya mureka njye ibyo celebrity yo nyine n'uwo nakindi kintu gute tumuhungu cyo cyo nago kumva cyo cyo tukubwire kasi nari mpabari n'umbwire bwo cyo kibazo njye na kibazo simushiki wa sasho nimwe mu gifitanye ntare nanye turagifitanye ko naje kukubaza watubwireza Ese turakwanze? Mana uranze uruhisha ababyeyi bawe. Ese turakwanze? Karebe. Nareka nkubwire. Iki se? Ubu naje mu kuvuga. Ndabita kuvuga kwiyamye. Avuta icyo akana. Naba ntwite naba ntwite nta ndonte ndakwiyamye. Uranyifa neza. None urabona utagiye kuturushya. Nare ndakwiyamye. Ejo bundi bise nibigufata. Ninde uzakujyana? Yabifasha se niwe uza bizabifasha. Singe uzagaterwa gaka. Tubwiza ukuri. Niba ari umubebe ufite tumutegure n'ibintu azambara. Murazi n'ibindi. Doze cyose. Ndashaka kubibwira mama Muhammad ari kwa reporting. Ari we, ahubwo niba bimenya, niba bimenya kutwita. Ese ni gusa ngiye n'iki kwereka ngiye mbi. Dore nani soni gafite. Ngiye n'iki kwereka ko ngiye. Gagabanya amarere gatuze. Ngiye harwita. Cyangwa kubira ubushinzi. Namaze. Cyangwa niyo mpamvu kaje gutereta n'abasore. Cyangwa stress uri mu nta muhungu ngiye n'iki. Uri mu biko buryo waje kwiteretera. Uri kuvuga ngo nabibwira mama Muhammad. Ubu ngo nibyo ibi nibyo bibikurusha ibi ngebe. Ibi ngebe basanze muri office yawe nibyo byiza. Yego.
Nibyo ari mu mubwire. Urumva mfitanye ikibazo hano. Hari umuntu mfitanye ikibazo. Nibyo ari mu mubwire. Okay, fine. Twese ari umuntu mfitanye ikibazo. Ngo gose mutugifitanye sinzi. Twese turapfa. Okay. Twese turapfa. Mureke mbabwire. Mureke mbabwire. Ese shonge dufitanye ikibazo. Sinzi ikibazo twaba dufitanye. Dufitanye ikibazo tudaherukanye. Nuseri ntihe uhera umbwira ko ngiye we ntwite nigeze ndyama no muhungu. Aho stressi aho tabikoreye ni ubusore wiriye. Ejo bundi utaya kazi uragiye ngo ngujyanye no dusore ngo sinza. Yewe yewe ngiye njyana n'abasore. Ese ufite imico itari myiza. Stressi kutari mubi. Ni cyo kintu gituma wite. Ese ntare aho kubuze ko ntare wajya ngo yasese. Iyo ni depression. Depression my fault. Kazi uri mwiza nako ugomba kwiteretera reka bazaze baguterete banakwe dukuru ubukwe tukwambarire tujye zani tetere kabanye ubushinzi ese kushaka mukarebe yo karamwayo Tracy ushaka kujya kukajugunya se najugunya se najugunya niba kare mwa iyo nda niba kare mwa iyo nda yanjye iraza kugenda ndashaka kureba zana mbanze ndebe yo so gatari muri ya ntukaze wagashize muri utakabo Ako se nabinjije urakoje test ariko ko nyenka yisigamo ofi yego ye cyari byagucanze aho kubiragara ko byari byakuyobeye ugashiduka ugasizemo ndiye testeri ese umuntu mukora nariya muri office ya waretse kuturakaza ushaka ko turakara noneho manaje ese umuntu mukora no wari muri aka kanya tubemereye kugufasha tukagushyigikira papa amara yanabimenya no mama wabwire mu bigaragara imwana nagashaka kugufasha none ubushinzi buraze buragakurikiranye nkubwire twese ndatonze kurira uraririje dore kandi bitangiye kuba hamwe gutangira kwiriza umva nkubwire karateri muhende ubujye kwitubwira bya turambiye watugize bishobora kugira ingaruka ku mwana Jesse mba nkubwire kuba twe twakwica jana nuko tuzuko twiriza nuko tunagukuza ariko bwe yimaruha mama wawe naramukamenye ibi bintu koko Tracy Kukuranze uranze uriyandaritse. Ubusa kuriza. Ejo bundi na uraje ubyare. Reka kumusa. Uraje ubyare. Ariko Tracy ibaza ubyare umwana nawe. Uri kumpa mari bano kuvi bino bintu ndakwiyamye kunkoraho. Uranyamye Tracy. Nange umunsi bitse byagufashe nka kwiyama. Tracy aho kandi umara kumva neza. Ariko none ndapfuye. Ibisese byamfashe cyangwa ibisese bifata ndatwite. Umusoro umwe. Babiri warije kwiteretse nabahe bahungu bababwiye ko nyana nabatse umwe se nabwo ari umwe Tracy bande se yewe yewe ni kwiba se sina maranye kwezi nura abahungu baza muri bahafu koko mu mazi uriya mutipe mwavuga Serge neje naje neje naje cyari ko zawe mu kiganiro kareche gane kigano sa gifari by'umwe bibiri mura muhamagarana ibigano babikora tuwe Serge cyari ko yaje gukina film ubundi gukina Tuzagukina mwavuganye njewe Tracy Jesus waretse kutarusha Ko muri kumpimbira bimeze bite Ndase kuye kibazo Ndose basi bazahise mu musoro akaba ariyo mukomezanye Nge ikibazo mfite ni kimwe gusa koko uwo mwana uzise Kora ufite udusore twinshi mugendana umwana uzise Byibuze okay nari birashake basi byibuze Koko Tracy uko tubabaza Nyine ndi kukubaza tuvuze ko utanze Ayiwe. Shiri, niyo mpamvu ndikubaza muri laboratory ikora iki muri office? Nabyo si. None se ninde gukorana? Hari undi mufatanyije ya office se? Si wowe? Sinzamwayikuye. Kuko nta tete muri office yanjye yanjye. Sigeze habi. Iyi muri urumva izavugwa. Eh. Muri ihe se? Yuko twite. Ntabwo ntwite. Ntabwo kubigeza gukora Tracy. Ese ko muri kumushinja gutwe twasanga yarayikuyemo? Niba ari kugeza agasanga ifite amahirwe. Tracy. Niyo mpamvu turi hano. Tracy. Ko numva mwavuze ngo aratwite aratwite aratwite. Erega bizamenyekana. Ariko ngira nayo afite. Nabyo byashoboka. Uko afite isereri kabisa. Akaba aribwo arwaye. Nta nubwo ari byiza erega gushusha umuntu twite nayo bigenze gake. Nibyo. Muri ku igihe abahere babwira naga twite nako. Niba yari pinya agasanga ifite akakuramo. Tracy uzukura musukuyemo inda wapfa. Tracy wakoze amahano ayiwe Tracy wakuyemo inda I basubire kukayibya uratwetewe bise kurize wowe I turi ngo Yesu Tracy mana cyakoze isigeza hanyuma ye Siri Kabanye uriraho ngaho. Ndabwo ndatwite. Uratwite. Munakwemi nda. Uratwite. Njye ndi kukubaza. Se ntago tuziranye. Ndi kukubaza. Tracy kakubayeho. Seri. Manje ndi kukubaza. I'm a friend bro. Ndi kukubaza. Niba udashaka kubimbwira uzabibwira. Nakuyemo inda. Nakuyemo inda. Niba udashaka kubimbwira uzabibwira. Reba ukuntu wasanye umwe. Niba udashaka kubimbwira uzabibwira nde. Mana. Cyakoze Tracy. Njye wabumba abajora mutsukuyemo inda.
Tracy. Cyako zumubwiye cyo cyo. Uramutse ukuye mida. Reka umwana basi. Nari tuzamukunda, tuzamukunda. Njyewe reka mbabwiye before we end this. Sebyo. Nibo nakwiye ndakwinjira wowe. Nagwa ari ko se ryo kubikora kuri ni kwizize urameza no kumva. Tracy. Reba ni tukufite wabwiye cyo. Sibyo. Ihangane utubwire Tracy. Wowe narinzi. Tracy wora kumbwira biriya. Mana Tracy. Reba ukuntu usigaye warabaye. Niyo mpamvu se gutya se? Emwe. Nanjye ndikwirirwa nsekuze ngo ndikukurangira amavuta. Yakoze mama ugiye kumutera agahinda. Reba ukuntu hari umukobwa mwiza uranze uriyandaritse. Ese ubwo ukuntu ubyara umwana utazi se? Mu byo uvuga byose muzamenye. Evans, let me tell you this. Guys, mwe yumve. Ngo yumve inama se? Wacecetse ukuntu yari kukubona. Cyakoze nge. Ngo uvuga byose. Ni mwe mama wanjye. Kandi ugiye kumurushya. Amarira ugiye kumuriza mana we. Mama anduhana ntabwo ari umuntu. Yabagiye kuruhana n'abantu. Mama wawe ukuntu yakwitaye. Nande zo nakuhakagira. Tracy, waretse mama wawe. Mama wawe yarakwiteze ko wamwambika ishyaka. Ntuzamure, ndakwiye. Ntuzamura nkujyana he. Ufite imbaraga zo kuba waza ukankubita se. Watuje tukakugira inama. Ayiga mana. No mu bantu nabugisha inama wawe ntabwo waza. Kandi ari njye uzitabaza bwa mbere. Ndakwiyamye. Tracy wahindutse. Reba disi ukuntu kabaye. Ikihe kibazo. Ubundi ngende ntabwo ndi kubonaho sinzi menya mwanzi. Tracy uratwite. Ndabiyamye. Uratwite. Ndeke. Ese reka mbabaze. Eva wabaye iki? Ntabwo turi kugurisha. Eva abantu bakubwiye iki? Nta kintu bambwiye. Cyakoze Tracy uratubabaje pe. Wende ukeneye kumva ikintu kimuturuka mu cyane. Cyakoze shobora hendutse muri ubu buzima. No faith trust. Ntabwo azi ibintu mama wamuna naramuka byumvishe we. Reka mbabwire. Tracy. Mwese murambi. Twari tukuzi nk'umukobwa wiyubaha wifata. Ariko agaciro kawe agatakaje icara ha. Karajya. We. Ndabiya myose no guhaguruka njye hano mu mwanzi mu rwanda ngo mureke babwire wakwiyoroshije cyakoze mureke baba bitiyo ndayo ndamwe ngara yintege mureke babwire ndabiya mwe tre it's fine gusa reka babwire mwite nta numwe nasaba ibihekeje ndabizi shiri nani gutwaje dore ngo kari hano ngo twaje hano kukubwira ngo tuzabiguha shiri nani gutwaje kukubwira ngo tuzabiguha wabyemeye gusa let me tell you this kuko nubu ntabyo mwabona mu bimenyetso byahari tracy uratwite Aiga ma, dore ko kari yandarika. Uretse gato, umva ngiye. Byibuze se base. Okay, twibwe it's fine. Niba tutwizeye cyangwa udashaka kutubwira. Byibuze se base umugabo wawe ari serie man. Kuko baye tari serie wabo. Se yabikose pe. Byibuze se base. Usanga umunyeshuri rega ba Afrika ngende kumukema. Tracy, kwa bugendesheje aiga ma no. Tracy. Okay, fine. Tracy umva ratamubwire. Ntabwo twe turi hano kujya tukujudging, sibyo? We are here as your friend, sibyo? Tubwire. Bimeze bite mani? Ku buryo n'umuntu yamenye ko gukavari. Mani, cyakoze I swam bimenye nyuma. Wera nzi kwitubwire n'uyu mwanya wose dutakarije. Cyane, kuri bya yo. Njyewe nabo byabirangiye. Trust me. Nta n'ikintu na kimwe. Ahubwo byarangiye. Nta n'ikintu na kimwe tukazongera. Kano kantu kagiye kumva. Ahubwo byarangiye. Mani, njyewe tukazongera. Kuva ukuva nta n'umuntu nanyizera. Nta nshuti yangira. Rose twakwizera gute n'abasore wirirwana nabo? Nuko mbabwiye. Ese twe twa kwizera tujye ni kumwe n'impana bako. Ese kuva rya mwe baza bancira rubanza bakaza. Ntabwo turi kukujajinga sherije. Ariko bari kukubaza. Mu gihe utanyizeye ko nge nakubwije. Ntabwo turi kukujajinga n'inshuti yanjye. Eva, hari ikintu cyambaho usinyikubwire. Ukubiri. Ibi byose bimbaho sinzi. Ese kwa kibiri utabitubwiye. Niyo mpamvu natunguwe. Seri, wowe hari ikintu ntakubwira. Ese biriya ni inshuti zanjye. Ndi muntu utihishira ngewe ngo mbike ibintu muri njye. Nyine ntiwakwihishira kuko ibimenyetso twabibonye. Nari ndakwiyamye wowe. Hato kwirukishwa uduseseme ayiga mana. Mukirya kandi nibyo. Barazana ibiryo ntabwo. Muzi nimba ntabishaka, kurya nimba ntabishaka. Nsore no bigenda mva bitameze neza. Stress kuvarya. Kuse kuri tuta. Barya risaba bwunzi ko muzi ko nkunda kurya. Ntabwo nkunda kurya ariko. Ndarya ariko. Kuse kuri tuta bitashaka no kurya. No se kuki Tracy ibiryo bisigaye bikunukira. Nje ibiryo binukira. Kuva ryaze ngena. Ibiryo ngo biri kunuka. Jesus is the Lord. Kuva ryaje ibiryo bikunukira Tracy. Ugaye ndakwiyamye. Kabanye ubushinzi utubwire. Iyo nda uri kunucinja ntayo wanteye. Ayiwe Tracy kugushisha. No mu bakungu bantera inda ntaguri. Urumva neza ndakwiyamye. Tracy ni ukuri dufitiye mu mubyeyi wawe. Mama wanjye ntongera kumugabira. Aha, karaje nkabimenye agiye kubimenya. Anyiwe. Tracy tubwize ukuri tuze kukuvuga. Man sorry but. Ah, Tracy.
Gabanya ubushinzi Tres. Gabanya ubushinzi. Gabanya umujinya Tres. Twari gabanya umujinya turi hano kukubaza. Ndose niki? Nakwiye kaje hano kugwana nawe. Kutwaje kukubaza nawe kaje kurwana. Wabuze iki koko? Abasore. Basi wazahisemo umwe. Asimara tukiye kibazo we. Wazahisemo umusoro umwe. Oya Tres nta kibazo dufite twe turaguhangayikiye gusa. Kandi mu bireke mane. Uzi guhangayikira umuntu utabizi utanabishaka. Mane mu bireke. Rego nokiyabereye. Iki? You're pranking me. Bande. Franka yiki? You are pranking me. Ubizi nago nje njya njya muri ibintu bya prank. Urabizi neza. Sibyo? Sibyo. Wagabanyije. Ese twe wakotanye. Ayiwe. Pranking wowe. Aba gase kuri kwizanishwa. Ejo ndikaraba karimo amarira. cyakoreshejwe nandi aka nakana uko reka babwire aha ba bagakoresheje ba batagakoresheje nta numwe bireba banisaba ngo waho umukobwa kuburyo ngo naba nagakoresheje umukobwa kuburyo bavuga ngo naba nagakoresheje naba ntagakoresheje mureke mureke bavuga ngo naba nagakoresheje naba ntagakoresheje cyane neza utangiriza umwana ukwiye umwana umwana cyane neza ushobora gutuma gira ikibazo umva umbwire bro niba abantu bakubashye bakakwicoza bakandi nanjye nabikoshye ndicunda nanjye nabibonye ndicara ubucucu bwanyu mutekereza So utuwa bicucu kwako twakoretse kufite ndo ahubwo muri bicucu bitadutekereza bashaka kugufasha ari kuranzura tunaniye ubushinzo gira just wait uranzura yandaritse umva ngira ndaza kwiyamye narandari yandaritse narakunda namaze namaze sana cyo kugira ngo twise ndo ndeke umu mutwitira ubu ndo ndo kwiye ye tonde man grasi umva ba Nu, camera, nu,
ukuntu bijyana Tracy. Ibintu byakoze twikoresha amafaranga rero. Gambara basi ndakwinye. Amarira wandije Tracy. Uri mu rugo. Baranyishe, baranyishe. Bose byarangiye man, byarangiye. Baranyishe, byarangiye. Nari, nari garantie. Ah, Tracy. Gaz, Welcome back to my YouTube channel. Sinzi nimba banakoze intro. Ntabwo twashobora kuvuga. Gusa nimba atari ubugome gusa banyifuruza man. Guys, like twigishe kuri twese sho murambabaje. Twigishe no kuntu bayikoresha. Iki? Kwigisha no kuntu bayikoresha. Ase wembore mumbwire we test we. Ntando. Dore, muskari winda man. Dire. Yino natwite. Sibyo
Eva ntago ntago nibazaga ko yajya muri no diru yanyu kuko ndabizi kunatinya no kujya imbere ya kamera mane no nyine nanone ikintu kintangaje no buryo ari ngiye namuvugiye akabifatanyije na ntare Eva uri mu yekipe uko ndiye nakuvugiye ibyo bisatsi byawe nibyo waje sigiye Je suis notre. Man, uzi kubwira umuntu ngo yakuye mwinda. Uzi ko niyo bitavuyemo wababara. Yifuriza nuka kifurize mugenzi wawe. Nge ntago nigeze nifuriza ntare. Kuri ko yari ameze. Kuri ko yumva niko. Uko niko nari meze umbwira ngo uzankora prank. Kaka. Ndio kwibaza ngo no mukobwa yajeje kunyurira gutyo Bega Celine. Ibyo ari kuvuga uri mukande. Yarambiye ngo ninza. Nu, gira imiti agura cyangwa se ibindi byose naga ari bigusaba cyuruza guys ni pharmacy ikomeye cyane ngo nzongera kuba ntago nzongera kuba niho niho trace agura n'ibinini bya relief arabikunda cyane wagira ngo arabicuruza ariko birakiza umutwe cyane ariko umva mumbabarire ku buryo mwakwifata oya noneho kwifata mukajya no kugura turanayica sheri guys trace naga gira imico mibi koko bana guys trace sari cyane wayizanye wayizanye no wayizanye n'ajya kwigura ifa wagiye kandijije akayishura eva nzani ko azi n'ukuntu bayita niho wayivuze eva wayita oya ikibazo eva wayita eva yagiye kugura guys mumbore eva nzasubira mu kuntu yabivuze eva niho wabisa ni mwezi utuntu twaje se mumbore mukama gaciro babarira eva nzavuga ukuntu yavuze Ni wajya kwigura Eva bayita mutingi. Yoye igi kintu cyana. Oya, tugira izina ryayo. Tugira izina ryayo. Mane nge tumwe no mu batanze ntabwo. Mane irangira abandi bana bazajya ku ko kuja bivuze bavuze gute? Oya mane imbese. Eva ngo te. So bivuze kutarashaka ibintu wabimenye gute? Teste iki wavuze Eva wavuze. Ntabwo mbizi. Eva ni wowe. Eva kumaje gushika isoni. Ni wowe wabivuze. Usukumaje Yesu we. Wagiye mu farmasi ujya kugura teste? Yagiye n'ukundi gura yagiye arambwiye ati gura niba wambwiye gukura ngo yabiba uzi ukuntu basotse batureba niba bafaze ibyo byo serena ngiye kwipima inda niba bagize ngo ningiye ujya noneho batangaje ngo nuko ntabashije gukora ndishimye cyane twese ndamwishimye Guys, turishimye tumeze neza cyane ndagiye kandi kumva ndabona ntago ndatuza muri njye nyine ndikumva sinzi uko ndikumva meze ni umwana ni umuhanda rutari rwo aza kumera neza na dine twa kana ke mukiyana n'umire umwana yatakira eh dugumira n'indi kumanura ino